Ikaze ku Nkuru Yabo TV. Uwo muhungu ubona aho ngaho bamwita Niyonkuru. Uwo Niyonkuru rero izo ni imbunda ubona zimukikije, izo ni imbunda ubona zimukikije ziri mu bwoko bugiye butandukanye. Uyu Niyonkuru rero bamufatanye imbunda zigera muri 32 ndetse izi mbunda zose bazimufatana mu cyumba cye ahantu yararaga, yaragiye aracukura ashyiraho imbunda ndetse ahita asasaho uburiri bwe, ahita yiryamira hejuru y'imbunda. Uyu Niyonkuru bundi ni umuhungu w'imyaka igera muri 23 wari uzwi nk'umukarani, ariko uyu Niyonkuru nyine akazi k'ubukarani agafatanya no gusudira, rimwe na rimwe yaba yabonye imashini agasudira, ubundi yaba atayibonye akigira mu bukarani. Uyu Niyonkuru rero yaje gufatwa bitewe n'inshuti ye. Iyi nshuti ye rero yaje kumusura, ubwo yari ije kumwishyuza amafaranga y'ideni. Ubwo iyi nshuti ye ije kureba Niyonkuru ngo irebe ko yayishyura ayo mafaranga yari ayirimo nyine. Ubwo ariko uyu Niyonkuru akajya akomeza kugenda amubeshya ko azamwishyura, ariko iyi nshuti ye ikagenda ibona Niyonkuru afite ibimenyetso bigaragaza nyine ko uyu Niyonkuru hari ikintu ahishe. Bamubwira ko baraza kumusura nyine, ubwo akahita avugira hejuru cyane ati ngo nimuze kunsura, ngo ahubwo tujye guhurira ngo kuri uyu nguyu. Inshuti ze zavuga ati tuzaza kugusura, akabahakana akavuga ati ahubwo tujye ahangaha, mureke kuza kunsura, tujye ahangaha. Ubwo ariko uyu Niyonkuru ngo akajya avugana n'abantu, agakunda kuvugana n'abantu nyine ngo wenda ukumva nk'umuntu aramuhamagaye akamubwira ati wenda ngo bya birayi ngo ko udaheruka kubyoza, ngo aho wenda ngo ntabwo bizapfa. Ubwo ariko izo nshuti ze zaba ziri aho ngaho nyine zikabona Niyonkuru nta birayi ateka. Inshuti ze za hafi zageraga iwe zikabona umuhungu nta birayi ateka, umuhungu nta kintu akora kijyanye n'ibirayi, zikibaza ariko uyu muntu ni umuntu nyabaki, uyu muntu akora iki? Wenda bakongera bakumva hashize nk'icyumweru ukumva baramubwiye ngo wenda ngo yamashaza ngo twaguhaye ngo ashobora kuba ari make, ngo ari guturuka kure, ngo utegereze nyuma y'ukwezi tuzaguha andi mashaza. Ubwo inshuti ze nyine zikajya zumva ibintu avuga ntabwo ari ibintu bisobanutse, zikumva nyine ni ibintu byo kuzimiza, ndetse zikumva ibi bintu birimo ibanga. Ubwo babanye ariko nyine hari akantu karimo, babana bamukeka yuko uyu muhungu yaba ari ikintu akora. Abenshi baba banje kumenya ngo acuruza urumogi, ariko iby'urumogi bivaho, bakeka yuko yaba acuruza kanyanga, ariko ibya kanyanga bivaho. Ubwo nyine abantu bakibona yuko uyu muhungu yabaye isereri muri uwo mudugudu, bahise bamushyiraho abantu bakwiye kumucunga nyine, bakabasha kumenya ibintu akora, bakabasha kumenya nyine uyu muhungu ubundi akora iki, uyu muhungu ubundi ni gatiki. Ariko uyu muhungu yamaraga amezi 3 mu cyumweru kimwe, yarangiza akongera akimuka akahita ajya nyine, yamaraga amezi 3 mu mudugudu umwe, akongera akimuka akahita ahindura umudugudu akajya mu wundi, ku buryo n'abantu bishyuza umutekano ndetse n'abantu ba mudugudu bamenya amakuru y'umuturage. Ntabwo bamenyaga ibye, kuko uyu muhungu amezi yajyaga kurenga 2 yahise agenda. Uyu muhungu nta muganda yakoraga, nta bikorwa bya leta yabonekagamo. Ubwo nyine uyu muhungu abantu ariko bakajya bamukeka, bakabona ataha ijoro, ndetse ngo hari na moto zazaga nyine ziri kuvugwa nyine, moto nabizi ukuntu zisoundinga, zikaza mu ma saa 9 z'ijoro, bakadepoza ibintu, bamara kudepoza ibintu ngo bagatwara ibindi. Abazamu baho ngaho n'icyo bavugaga. Ubwo uyu muhungu nyine bakabanza kugira gacuruza kanyanga, ndetse rimwe na rimwe bakahita inzego zikahita zimugeraho, zikahita zimugwaho, zarangiza kumugwaho zikamusaka, zamara kumusaka, ubwo uyu muhungu bagasanga nta kintu afite, ndetse bigeze no kumufunga rimwe ngo basanga mu mubiri we na alukoro irimo, ndetse nta n'ikintu kijyanye n'imyotsi kirimo, ngo ndavuga urumogi cyangwa itabi. Uyu muhungu ntabwo bamwizeraga, kuko nyine ibintu byagendaga bimuvugwaho. Rero leta nayo yagendaga imutera ijisho, yagendaga imuri inyuma, ubwo agakomeza kujya nyine ahamagarana nabo bantu nk'ibisanzwe, ndetse yari azi ko yakomfirimye, yari azi ko nyine byarangiye, yari azi ko nyine abantu ngo bamuhize bamubuze. Ubwo yari azi ko nyine byarangiye, nta muntu uzamufata, kugeza naho nyine
ngo yacitswe ari kubwira abantu ati ngo ibigori bimaze kuba byinshi, ngo sinzi impamvu mutajya muza kubifata, ngo kandi muzi yuko ngo bifite akazi gakomeye ngo ko kwica abantu. Ubwo nyine abantu bari aho ngaho bahita bakomfirima, baravuga ati wa muhungu koko ibintu twakekaga nibyo, wa muhungu hari ibindi bintu aduhisha, hari ibindi bintu nyine akora tutazi. Ibigori ni gute byica abantu? Ni gute uyu muhungu yavuga iri jambo muri uyu mujyi wa Kampala? Nta muntu, nta bigori bibaho byica abantu. Rero ubwo muri make uyu muhungu nimba atari umurozi, uyu muhungu ashobora kuba ari ikindi kintu ahishe. Ubwo uyu muhungu nyine bahise amuteraho ijisho, bagenzi be bamwereka yuko bagiye kugenda, bahita bamusezera, baramubwira ati bari gukina ikarita, bahita bamubwira ati rero turaza guhura, ubwo nyine katugende, ngo tuzabonana ejo tuvuye mu kazi, nibwo tuzahura. Ariko bagenzi be bacyumva iryo jambo ngo ibigori ngo bimaze kuba byinshi, kandi muzi ko bigomba kwica abantu, iryo jambo baribitse mu mutwe. Ubwo bahita bagenda nyine ahantu kwaje, ahantu inyuma babiganiraho, baravuga ati iryo jambo murakeka twese twabyumvishe kandi hari ikintu cyihishe inyuma. Rero niyo mpamvu dukwiye kumugenda runono tukareba ibintu ari gupanga, ndetse tukareba ibintu iyi nshuti yacu imaze igihe kinini iduhisha, dore ko tuyishakaho amakuru, tuyibaza bene wabo, tuyibaza aho yavukiye, tuyibaza ibintu byose ikaba biduhisha. Nicyo gihe ngo tumenye amabanga ye yose. Babikoze nk'imikino, babikora batazi yuko harimo n'ibintu by'amasasu. Ubwo baragenda nyine barategereza, bajya ahantu ku kabari bari baturanye, batangira kugenda banywa amayoga, batangira kugenda nyine banywa amayoga mu buryo nyine bwo kugira bategereze uwo muhungu, kuko bageze mu masaa 2 z'ijoro bategereje, ariko babura rwose, babura n'ikimenyetso, dore yuko nyine ubwo byasabye kugira ngo uwo muhungu isaa 5 za nijoro aribwo yurira moto ye, ubwo abashe kuba yahita agenda. Namara kugenda nyine ubwo bahita bafata amamoto nyine, ubwo bahita bamukurikira, amaze kumukurikira ku mamoto nyine, ubwo nibwo bamukurikiye ku mamoto, bagera ahantu nyine ngo hari umugezi. Bageze ahantu hari umugezi, babona abandi bantu baturutse hepfo y'umugezi, hakurya y'umugezi nyine, bari mu bwato nyine, baza bari kugashya, bari kwegera iyo moto. Ubwo uwo muhungu bahita bamuha umufuka urimo ishitingi, ariko urimo ngo imyenda ya gisirikare, ndetse ngo urimo n'imbunda. Abo bantu bagendaga babibona bihishe aho ngaho ku kiraro nyine, ubwo barabibona. Bamaze kubibona neza, ubwo bahise bahamagara abapolisi, babaha amakuru yose. Abapolisi ba Uganda nyine babaha amakuru yose, bababwira icyo gikorwa kibayeho, ndetse uwo muhungu bahita bavuga uwo muhanda yanyuzemo agenda, bahita bamenya ko ari wo muhanda aranyuramo agaruka. Abapolisi baragenda bamutangira muri uwo muhanda, ariko nyine uwo muhungu nawe yari bandi, uwo muhanda yanyuzemo agenda siwe yanyuzemo agaruka, ndetse n'inzu yabagamo siyo yajyanyemo izo mbunda. Bahise ahindura inzira, bose barumirwa babonye inzira ahinduye, ndetse ahita aragenda, baramukurikira, babwira abapolisi aho bari kujya, ndetse abapolisi bahita bakurikirana telefone z'abo bahungu kugira ngo aho bajya babakurikire, babashe kuba bagera kuri uwo muhungu wari ufite intwaro. Bamukurikiye basanga ngo yibera ahantu mu ishyamba, ahantu mu kazu nyine, aho handi yahabaga mu buryo bwo kujijisha. Bageze muri ako kazu nyine, ubwo baramukurikiye bamugeraho bamutunze imbunda. Abo bapolisi nyine, ubwo abo bahungu bari batanze amakuru, bo nyine bari bashizwe mu modoka nyine kugira batange amakuru, batange nyine ubuhamya bw'uko byagenze bwose. Ariko uyu muhungu nyine wari ufite imbunda yahise atungwa imbunda. Bamubwira ko nyine baramurasa, nakora ikosa, nakora igikorwa kimwe kirimo gukora ku mbunda, agashaka kurwanya izo nzego zo muri Uganda. Uyu muhungu yarabyumvishe, amanika amaboko, ndetse bahita binjira bambaye amaga kugira ngo hatagira ikimenyetso kiza gusibanganwa. Bahita binjira, batangira gusohora izo mbunda muri uwo mwobo yazishagamo, ndetse zigera 37, batangira kuzisasa aho ngaho. Umuhungu nyine ubwo bahita bamushyikiriza ubutabera, ndetse ubwo bahita bamufunga. Niba ugeze kuri uyu munota uri kumva iyi nkuru,
kora subscribe kugira ngo ujye wumva inkuru zitangaje. Ntabwo wazibona ku yandi macano, biragoye, nta nubwo wazibona kuri televiziyo biragoye, ndazicukumbura nkazikuzanira kuri iyi channel, biba byamvunnye. Kora subscribe kugira ngo tujye tubana. Imana ikumere umugisha.